Nshimiye mwese mudukurikira. Ibere ryabonyeje rihorana umugisha wa kibyeyi. Iyi ni Baho Wiga TV, icyarimwe ikaba na radio, biterwa n'amahitamo yawe. Icy'ingenzi ni uko dukurikira kandi tubiha agaciro cyane. Wakunze kumva inkuru y'uko umuntu yakomotse ku nguge. Uyitega amatwi uhengetse umusaya, ikomeza kukuryohera cyane. Koko witegereje inguge mu maso, iminwa, amazuru, amatwi n'umutwe, ubona isa n'umuntu ku isura. Ese koko inguge yabyaye umuntu? Reka tubivugeho. Muri kumwe na mwarimu Isaac watangiye abibwira. Ku banyuze mu ishuri n'abaganira n'abahanyuze, mwakunze kumva iby'umugabo witwa Charles Darwin Robert. Uyu Charles Robert Darwin yavutse mu mwaka w'1809, apfa mu 1882. Yaramye imyaka 73, akomoka mu gihugu cy'Ubwongereza. Mu gitabo cye yise The Origin of the Species, ugenekereje mu Kinyarwanda ni nko kuvuga ngo ku isoko y'ibinyabuzima. Iki gitabo cyasohotse mu mwaka w'1859. Uyu mugabo yadukanye inyigisho yagumye mu mitwe y'abantu benshi kugeza n'ubu, aho yaje yumvisha abatuye isi ko umuntu yakomotse ku gasimba gato cyane kataboneshwa amaso. Aka gasimba ushatse wakita Tom. Dore uko yabikurikiranyije. Yaravuze ati bagiteri ni akanyabuzima gato cyane utabasha kubonesha amaso, kabonwa bakoresheje microscope, bya byuma bibasha kureba utuntu tutagaragarira amaso. Yaravuze ati bagiteri nyuma y'imyaka myinshi cyane iriho, yaje guhinduka umunyorogoto, cyangwa kandi gasimba nyine kangana nk'umunyorogoto. Umunyorogoto mu myaka myinshi nayo yakurikiyeho uza guhinduka ifi. Ifi mu gihe runaka mu myaka myinshi ihinduka urukwavu, nka rwa rukwavu mubona rwiruka ku gasozi. Urukwavu narwo ruza guhinduka inkende, inkende irakura ihinduka ingagi, ingagi ihinduka umuntu. Kugira ngo ageze kure cyane intekerezo za mwene muntu, Darwin yavuze ko nyuma y'imyaka myinshi cyane izaza, umuntu nawe ashobora kuzahinduka ikindi kinyabuzima kitazwi izina. Niba uyu munsi umuntu agenda yemye, icyo gihe wenda ashobora kuzajya agenda agaramye, amangamanga nk'igitagangurirwa. Ibi kandi afite aho abikomora. Abikomora ku kuba irihindagurika ryo kuba umuntu yaravuye ku kanyabuzima gato cyane nk'uko twabivuze haruguru, akagera ku rwego rwo guhinduka umuntu tubona uyu munsi. Icyo nicyo yise evolution. Kandi kubwe avuga ko evolution ikomeza kandi evolution ari urugendo. Ibi kandi avuga ko nyine byafashe imyaka myinshi cyane, ariyo mpamvu afite icyo cyizere cy'uko abisobanura. Nyamara igitekerezo cya Darwin gihabanye cyane n'ibivugwa mu gitabo cya Bibiliya. Bibiliya nk'igitabo cya mbere cyasomwe n'abantu benshi cyane ku isi, mu gitabo cyacyo cy'Itangiriro mu gice cya mbere havugwa ibijyanye n'uko Imana yaremye ibintu byose mu minsi 6. Iyo ugeze ku murongo wa 27 w'icyo gice cya mbere, haragira hati Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Bibiliya ifite imirongo myinshi igaragaza ko umuntu yaremwe n'Imana, atavuye mu ihindagurika nk'uko Darwin abyigisha. Mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya,
igice cya mbere umurongo wa 4 n'uwa 5 hari amagambo agira ati, nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka, ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Nibyo, iyo ukomeje no muri Zaburi igice cya 8 umurongo wa 5 n'uwa 6 haragira hati, umuntu ni iki ko umwibuka, cyangwa umwana w'umuntu kumugenderera, wenze kumugira nk'Imana buraho hato, umwambika ubwiza n'icyubahiro n'ikamba. Ayo masomo tubonye yose yerekana ko umuntu yaremwe mu buryo bwitondewe, bwubashywe, kandi bufite intego. None wowe wumvise iki kiganiro, urayoboka Darwin n'inyigisho ye, cyangwa uremera ko waremwe n'Imana kandi ikaguha inshingano? Bitekerezeho neza witonze. Hari undi wigeze avuga ngo nawe akeka ko abantu bataremwe n'Imana, ahubwo bakaba ari nk'ibimanuka byavuye ahantu runaka, ngo nubwo nawe atasobanukiwe neza, ariko ngo nuko abyumva. Gusa nubwo umuntu yakwiyumva atyo, hari icyo akwiye kwibazaho neza. Naho yaba yaramanutse aturutse ahantu runaka, aho hantu hafite nyiraho uhagenga. Ikindi, nuwemera ko yaturutse ku ihindagurika nk'uko Darwin abivuga, ashobora kuzategereza cyane, agategereza ko umuntu agenda agaramye, imperuka y'isi ikagera atabibonye. None imperuka nisanga abantu bagitegereje kugenda bagaramye, bazireguza iki? Niba wakunze iki kiganiro, turagusaba gukora subscribe, ukore comment, ugisangiza abandi, aribyo bita share, dukomeze twagure uyu muyoboro twunguraniraho. Ndabashimiye cyane.